Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe bene data ni wa mwanya mwiza dukunda w'ijambo ry'Imana umwanya twunguka umwanya wingira kamaro ijambo ry'Imana nibyo kurya ijambo ry'Imana turarikeneye ijambo ry'Imana riradufasha n'umuyobozi mwiza utayobya ijambo ry'Imana ririmo inama nziza ririmo impuguro ririmo imiburo ririmo byururutse imitima ririmo gukebura abantu ririmo byose dukeneye Imana ishimwe ntabwo turi butinde mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye umunsi reka dusenge Imana turagushimye kuba umwanya mwiza tugejejemo bino wa mwanya twubaha kandi dukunda w'ijambo ryawe mwami nukuri imitima yacu turize imbere yawe twumva icyo tubwira nanjye watwanjye kuvuga ijambo ryawe mwami nciye bugufi kugira ngo ubere igikoresho uvuge kandi nitwumva twumvire urakoze rero mana ijambo ryawe rimanukane imbaraga zo gutsinda imitima abantu bajye baryumva kandi bisuzume kugira ngo mana tubashe gukora ubushake bwawe urakoze rero duturije imbere yawe vuga natwe twumve nitwumva kandi twumvire izina rya bishyirwe hejuru igihe cyose yose tubizajya mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana turarisoma mu itangiriro igice ni cya 25 umurongo wa 27 kumanuka kugera kuri 34 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Esawu aguza Yakobo ubutware bwe Abo bahungu barakura Esawu aba umuhigi w'umuhanga w'umunyeshyamba Yakobo we yari umunyamahane make yabaga mu mahema maze Isaka yakundiraga Esawu kuko yajyaga arya ku muhigo we Rebeka we yakundaga Yakobo bukeye Yakobo ateka imboga Esawu arinjira avuye mu ishyamba akoze. Esawu abwira Yakobo ati "Ndakwinginze ngaburira ku bitukura utetse kuri ibyo bitukura byawe kuko nkoza." Nicyo cyatumye yitwa Edomu. Yakobo aramusubiza ati "Keretse twagura ubutware bwawe uyu munsi." Esawu aramusubiza ati "Ubuse ko ngiye gupfa ubwo butware umariye iki Yakobo aramubwira ati ndahira uyu munsi aramurahira agurisha Yakobo ubutware bwe Yakobo aha Esawu umutsima n'ibishyimbo yatetse ararya aranywa arahaguruka arigendera uko niko Esawu yasuzuguye ubutware bwe iri ni ijambo ry'Imana kandi ni ibintu byabayeho aba bahungu bombi baravukanaga kandi bari bafite imirimo itandukanye Esawu yari umuhigi naho Yakobo ngo yari umuntu utuje uberaga mu mahema noneho bara abana ba Isaka ndetse bavuga ko bavutse ari impanga ariko habanza kuvuka Esawu hakurikiraho Yakobo nuko ahangaha rero harimo isomo rikomeye cyane Isaka ngo yakundaga Esawu cyane kubera ko yamugaburiraga inyama urumva yari umuhigi n'ibyo byose noneho Rebeka nawe agakunda Yakobo kubera ko yamubaga iruhande yamufasha guteka nuko ariko isomo ririmo angaha ntabwo ari byiza ko ababyeyi barobanura abana ntabwo ari byiza nuko ngo abana tugomba kubakunda ku buryo bungana ibyo baba bakora byose kuko aba ari abana bacu kuko ababyeyi iyo batoranije abana umwuka mukunda kurusha abana ndakubwira ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza ntabwo abana bibanezeza hari n'igihe
wabareba mu ndi mutima utari mwiza. Hariho nisoma ku babyeyi kugira ngo tujye dukunda abana bacu kimwe. Imana idufashe. Ariko nanone ahangaha ikigamijwe ni ukureba uburyo Esawu nk'umwana w'imfura wari umutware, wagomba kuba umutware, ugomba guhabwa umugisha w'ubutware, yabigurishije ikintu gikomeye cyane. Ahangaha tuhumve bene data, kwiyambura ubutware, kwiyambura umugisha ukawugurisha ni ikintu gikomeye, kandi yabikoze asa nkaho ari makina. Mwirinde gukina mu bintu by'Imana, mwirinde gukinisha agakiza. Imana idusobanurire, yabikoze ngo ashonje, inzara ntitume uva mu gakiza, ntitume ugurisha agakiza kawe mwene data. Ngo yari ashonje avuye mu ishyamba, aza koza nyine ashonje, asanga Yakobo yatetse amusaba ibyo kurya. Yakobo yari umunyabwenge, yaraza agaciro k'umugisha, yaraza agaciro k'ubutware, yari abizi. Arangije arambwira ati kugira ngo nguhe ibyo kurya no kubanza ukangurisha ubutware bwawe. Undi ntiyatekereza. Hari ukuntu abantu bahubuka, hari ukuntu abantu bahubuka ntibatekereze, ntabanze ngo yibaze ku kintu agiye gukora. Ahantu harakomeye. Hari ukuntu umuntu ahubuka agashaka kugarura ibyo yanyazwe bitagikunda, agashaka gusubiza ibihe inyuma bitemera. Imana idufashe, Imana idufashe, twirinde guhubuka. Irinde gufata icyemezo uhubutse. Tekereza ikintu ugiye gukora, urebe ingaruka zacyo, kuko abenshi iyo bageze mu ngaruka nibwo atekereza akavuga ati nari nabaye nte Imana yanjye, kuki nemeye gukora ibi bintu, kuki ntatekereje, kubera iki ntashyize ubwenge ku gihe ngo ntekereze mvuge ngo ibi bintu ngiye gukora ese nta ngaruka nyuma yo gukora ibi bintu nyuma bizagenda bite? Ahantu abantu benshi barahagwa, barahubuka bagafata amadesiziyo bahubutse, ingaruka zaza akavuga ati nari muzima, nari nasaze, nari nataye ubwenge, byagenze bite? Esawu byamubayeho. Havuga ati ndashonje n'ubundi ndumva ngiye gupfa, ese ubwo butwaye n'ubundi bumara iki ko numva ngiye gupfa? Aba aravuga ati we nk'ibyo nirira gusa mubyo kuri ibyo bitukura watetse, ubundi ubutware ubujyane, n'ubundi ndashonje n'umva ngiye gupfa. Yakobo yahumbira ati ndahira ko ugurisha umpaye ubutware bwawe, ubundi ibyo kurya ndabimuha. Esawu arirenga ararahira barabutanze. Yakobo baragukaciye amuha ibyo kurya arariye. Ariko nyuma ibyakurikiyeho muzasome mwumve, yashatse kubugaruza ira, araboroga ararira cyane ati ndata nanjye ndashaka umugisha, ndati wapi, namaze kuwutanga. Ikibazo gikomeye cyane. Ariko yari yawitangiyewe mbere, niho wari wawugurishije. Rero bene data, twarakijijwe, twakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu. Hari ibyo tugomba gukora, hari uko tugomba kugenda, ariko Satani nawe ararekereje. Satani ari hafi aho, arashaka kubikunyaga, arashaka ubirekura, arashaka kutandukira, arashaka kuva mu murongo. Imana idusobanurire, Imana idufashe cyane. Esawu agurishije umugisha. Mu by'ukuri Imana yacu itanga imigisha, Imana yacu iduha imigisha kenshi. Ubuhamya bufatika burahari, ariko hari abantu bajya bivutsa iyo migisha kubera amadesijeni yabo, kubera gutandukira. Ugasanga umuntu yivugije umugisha w'Imana, yikururiye umuvumo. Imana idufashe, Imana idusobanurire aha hantu. Mbere yo gukora ikintu cy'ubanza utekereze. Umuntu naza akakosha gukora ikibi, ujye ubanza utekereze. Umuntu nakuzanira ibiguzi kugira ngo ukose ukore ibibi, ujye ubanza utekereze.
Amafaranga ari gukora ibara. Ari gukora ibintu bibi cyane. Ari gutuma abantu bakora ibibi byangwa n'Uwiteka. Ariko jya ubantu tekereze mwene data. Nyuma yo kwakira ayo mafaranga, ingaruka. Ingaruka zizakuzaho. Uwo muvumo ugiye kwishyiraho. Mani dufashe. Isaba baragurishije ubutwaye uba buragiye. Nyuma nibwo yaje gutekereza ikintu yakoze asanga kirakomeye. Ararira araboroga wapi? Byari byagiye. Imana ibagirire neza bene data, iri ni ijambo ry'Imana kandi rirakomeye. Mbere yo kwakira ibiguzi hirya no hino bagushukisha bagira gite apana. Niyo waba uri mu bibazo, niyo waba ushonje, niyo waba uri mu bigeragezo. Ariko ibyo biguzi bikwaka umugisha. Ibyo biguzi bikwaka ubusabane bwawe n'Imana bireke. Ukurikira Imana. Umugisha w'Imana ni ukomeye cyane bene data. Imana ibaha umugisha, ijambo ry'Imana turikunde kandi twemerere tuyobore. Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Nitwereka tugomba gukomera ku mugisha twahawe kumenya Imana. Ibyagaragara ntibishaka kutwambutsa cyangwa kutuvutsa bitsindwe mu izina rya Yesu. Byagaragara nk'indamu, ibyagaragara nk'ibihendo bya Satani, ibyo byose bitsindwe mu izina rya Yesu. Tugume mu mugisha w'Imana kuko ni ukomeye cyane. Rero bene data bumvira ijambo n'abazaryumva bafashwe naryo, kandi buri wese afata icyemezo cyiza kugira ngo agume mu bushake bwawe, kandi dukomeze kuguhesha icyubahiro igihe cyose. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.